Oh yes, manje kukusuhuza nguwa ni kazi udahwima ukurikirana na ibiganiro changaha kuna Nashyo TV. Bibiru mvikana uru waga chiru chani niwara maze kukora subscribe ahunga kamenyetse k'umutuku ndetse rwose ngibutsa ko nani babura uri mushyashya wakora subscribe kugira tujye tubana gatanu ku kandi mu bindi biganiro byiza bigiye bitandukanye. Ngibutsa ko nawe waba usanzwe ureba amakuru yacu cyase wumva n'ibiganiro bicanga ku Nashyo TV show na kindi usabwa no gukora subscribe cyase sabu bitewe n'ururimi urimo tukatubana gatanu ku kandi. Ariyo na makuru agezweho kano kanya muri izi saa sita n'igice agezweho kano kanya anga rwose igoma ibintu bimeze nabi cyane ubwo n'ubundi M23 imaze gutangaza ko kuba itari gufata angaha igoma ari kubw'imbabazi yagiriye iki gihugu cya Congo ahubwo kuba imaze gufata uduce tubiri twa Congo ndetse twari tugizwe n'ubundi inodretwari n'ubundi ya hafi ya Nyiragongo. Bivugwa ko rwose mu gihe itari gufata anga igoma ari muwe yagiriye igihugu cya Congo kugira ngo kimanze kirangize gutora aya matora narangira ubundi bafate anga igoma cyasemo kimwe nihagira urakaza M23 ko izahita ifata aka gace n'ubundi bikarangira Congo yose ifitwe mu gihe banze kumvikana ndetse n'iki gisirikare cya M23. Kuri ubu ngubu nakubwira ko ubu ngubu abaturage bo mu Rwanda bafite ubwenge bukomeye cyane ndetse nanga igoma ko biri kuvugwa ko mu gihe aka gace ka Goma karamutse gafashwe n'inyeshyamba za M23 ko abaturage banga igoma ndetse nabo mu Rwanda bashobora kugirwa ingaruka zikomeye cyane ndetse biciye mu buryo bw'amasasu abari kurenga ibihugu byombi ndetse ibyo rero n'ubudakabiri ibintu bita biteza intambara. Bivugwa ko M23 iramutse ifashe aka gace ndetse bikaba ngombwa ko barwana n'igisirikare cya FARDC cyase n'ubundi cy'abajiere abagabo barinda ku mupaka. Bivugwa ko rwose amasasu hari gashobora kugera angaha mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Rwanda narwo rukabasubiza mu rwego kugira ngo ni Congo iteye ibi bisasu ibyo n'ubudakari byo bishobora gukomboza intambara ndetse akaba mavisabwa ko intambara igomba guhagarara vuba cyane. Kurugumuru nakubwira ko iki gisirikare cya M23 ariyo mpamvu cyanze no kuba cyashotora angaha muri Congo rwo kizi neza ko mu gihe kiramutse kije neza amasasu yavuga ikindi bigashotora igihugu cy'u Rwanda kandi igihugu cy'u Rwanda nacyo ntabwo ari agafuka imvugo rimwe gishobora n'ubundi guhita giteza intambara angaha igoma ugasanga ahubwo intambara ibaye iya Afurika yose. Ibyo kibazo rero n'ubundi amanga akomeza kugenda ateraho distance ndetse n'ubundi atumvikana aho n'abandi bantu bagiye batandukanye ndetse n'izi nyeshyamba ndetse zigakomeza gusabwa ko zaba zitegereje gatoya mu gihe haba kiri amatora igihugu cyamara kujya mu murongo ndetse bakaba bakumvikana aya masezerano akajya mu bikorwa nyuma y'uko n'ubundi habaze gutangazwa ko hari abasirikare 25 bamaze kwicwa kuri uyu munsi tariki 8 z'ukwezi kwa 12 abasirikare ba M23 batanu nabo bakaba bitabye Imana hanyuma abo ngabo nayo igubwiye naba FARDC bakaba bitabye Imana ndetse bishwe n'iki gisirikare cya Congo cyaduze cya M23 kugira ngo n'ubundi utu duce n'ubundi bafashe tubashe kugera n'ubundi tubashe kuba twajya mu biganza bya M23 nuko byasabye ko ababwiye n'ababwiye basiga amaraso. Kuri ubu ngubu nakubwira ko umuvugizi wa M23 amaze gutangaza ko nyuma y'uko utu duce tumaze gufatwa ko ahasigaye aranga igoma kandi akaba ari imbabazi bari kwagirira. Ikigaragaza ko rwose izi nyeshyamba za M23 zifite umuteguro ukomeye cyane nuko no ku mamoto bagenderaho bagenda rwose barayisitayeho imbunda umushoferi utwaye ndetse inyuma ye haba hari umuntu ufite imbunda iri mu bwoko bwa bashinigani ndetse birumvikana moto igenda inarasa abasirikare bararenze wala ya kwibutsa ko rwose mu gihe waba uri mushyashya na kintu usabwa gukora subscribe ahangaha kunashyo TV ndetse rwose ubundi tukatwibana na gatanu ku kandi mu biganiro bigiye bitandukanye. Rero ubungubu rero andi makuru ahari ni uko Perezida Paul Kagame yamaze gutangaza ko mu gihe aba basirikare ba FARDC bagifata uko nguko igihugu cy'u Rwanda mu gihe bagashyize hamwe nk'abasirikare ndetse bakarwanya umwanzi umwe ari we M23 nubwo bakomeza kugenda bashinja ko ari mu Rwanda. Ibyo rero n'ubundi akaba ari ibintu bikomeza kugenda bidindiza umutekano wanga igomba kuba akaba rero bava bakomeza kugenda bavuga ko mu gufatwa kwa kagace bizoroha cyane ahubwo ko kuba batafata ari kubera imbuwe z'inyeshyamba za M23 bikavugwa ko mu gihe haramutse hafashwe iki gisirikare
cyarimo kubigira gatatu gishobora guhita gitanga ubuyobozi anga igoba aho bagusanga ngo muri biro runaka bagahita bakubwira ni urugero bagafata izina ry'umuntu runaka bagahita bagushyira kubuyobozi n'ubundi ugatangira ukayobora ndetse ugahita ufata ubutegetsi kuri ubwo ndi kubo bakora. Ibyo bintu rero birumvikana ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu bigoye cyane kabisa. Abajyamo bararinze bafite amamoto yeste y'amabunda imodoka zirenze atari perezida we rwose yakomeje kugenda avuga ati ndetse anabiharangiriza avuga ko mu gihe bagitekereza ko izi gihe cyaba za 23 zituruka mu Rwanda k'umutekano utazigera uboneka angaha igoma cyangwa se ndi Kongo yose ndetse cyane ko kuri ubu ngubu ntabwo bagitekereza ko ahubwo abasirikare ba 23 baca kure bavuga ko baca ngaha mu mupaka, niyo mpamvu ubu ngubu uri kujya kwambuka umupaka petite bariyeri bakagusaka bagasaka no muri telefone rero baba bari gushaka biki bakubonaye dokima ya gisirikare cyangwa se wenda ufitemo ifoto y'umusirikare usobanura wayikuye ikindi ugasobanura nawuvuye bagahita bajya kwakora iperereza nuko guko bari kubafata dodo kubera ko bitsi yashize hehe hari hamaze bitsi bikeya hari umuntu ufatiye umupaka ndetse bikaza gutangazwa ko ari 23 cyane ko n'ubundi aga igoma hariya hano za rucuru ndetse nanga habarizwa abanyarwanda hararuguru ya stade ahubwo rwose baje kubafata 23 umusirikare bakubise paka apfuye akubiswe rigori z'abaturage gusa. Ibintu byatari birakomeye akomeye ukabyara basirikare bararakaye babaze kurambirwa ubwo buri gufata bakubita ndetse bakwica abaturage nabona uko urabwira go dode akubwira ko ibintu bikomeye kabisa ya wakoze cyane kubara natwe muri ibiganiro rwose ubundi aya ni amakuru yaragezwe ndetse nakubwira ko rwose kuri ubu ngubu inyeshyamba za 23 zamaze gufata utundi duce tubiri ndetse perezida Paul Kagame akaba yavuze ko rwose mu gihe bagitekereza ibintu ahubwo ko bagomba gukorera hamwe nk'ibisirikare byombi ndetse bakumvikana nyuma yaho rwose igisirikare cya FARDC nacyo kikaza gutangaza ko abasirikare ba 23 ndetse baturuka mu Rwanda bace kuri umupaka petite bariyeri akaba ari n'impamvu basigaye barasaka mu matelefone y'abaturage. Ibyo n'ubundi rero bikaza kuba bishinzweho ndetse n'itegeko nshinga ryaga muri Congo bikavugwa ko mu gihe hari ufashwe ndetse afite koko ibyangombwa byo mu Rwanda bakaza kumubonana ikintu kigaragaza ko aziranye n'abasirikare cyane harimo nk'amafoto ibindi bintu bigiye bitandukanye y'abasirikare runaka kugomba gusobanura ndetse aho ayo mafoto yavuye ndetse ugasobanura n'impamvu ufite ayo mafoto ndetse bakagenzura ahantu uvuye. Bye bye.